Umva muhagarara niko ye. Ubwo rero mwari muzi ko ntabareba. Papa Teta, Mama Teta, urareba. Ubwo rero wari uzi ko mva ndabona ndagufashe igihe cyose gishize ibintu wakoraga kugira ngo ntabwo nabibure nari ngize. Urareba. Ntareba. Byose ni ibintu narapanze. Nabyo biri kunkurura se. Nyine niko gukira nyine. Numva biri kunkurura. Niko gukira. Muga none se kuko uzamvura batabaza amaso yanjye. Ejo tuzaguha ibinini turebe nyuma y'icyumweru. Sibyo? Ubwo ngubwo njyewe ejo nzaza kukureba. Ejo uzaza nkasanga ahubwo. Sinzajya kureba. Uzaza ntarajya mu kazi. Uzazinduke. Nta kibazo. Ntabwo nzajya ndeba neza. Uzaza ureba n'iyi miti naguhaye nayo irakora. Ubwo ariko icyiza nuko twashyiraho n'ibinini. Ubwo rero nkabona neza. Neza njyewe nzagendana n'inkoni. Ariko nateze moto mu ndebera amafaranga. Ndeko nasubira aka gatambaro kabiri. N'ubumpaye ku mafaranga ako gatambaro. Aya ni naza kuza. Sawa rero urwara ubukira. Urwara ubukira. Umukara n'umukara. Chérie. Ni wowe. Meze bite se? Ni sawa. Akono nawe usigaye winjira. Habaye nk'iwanjye. Habaye nk'iwawe. Meze bite se? Sawa. Karico ari hano. Icara hano, icara hano. Umeze neza se? Meze neza. Nkukumbuye ngiye buri kanya wowe usigaye nkukumbuye buri kanya. Gushaje ndebe nta kibazo. Kujya aza nkwirebe. Ubwo se ko byaranakemutse. Byarakemutse uriya musaza none iyo ari impumyi. Ni akaga kamubayeho. Simubona muri karitsiye iyo aca agendesha agakoni. Gusha byaserenge nari nzi ko ambeshya bwa mbere. Ariko ubu ngubu uje ukanicara aha ngaha ntiyaba ari kukureba nawe yicaye nka hano. Ntabwo urasa n'iyumva. Arumva ariko ntabwo yaba ari kukureba. Ni ukuvuga gahoro. Cyangwa tukigira mu cyumba. Sibyo byiza se. Nta kibazo. Ese kije twari twigira mu cyumba. Cyangwa tuzagipange kiriya gisaza ngo urese kiriya kitabona umubana gute mu kitabona sha. Nuko nyine naraburitse. Ikintu kwihangana ariko ndahari kubura. Ndakwihoreza. Iyi niyo mpamvu nanjye rero mba nshaka. Rwose nzaba amahoro igihe uzajya ubigeneye cyose. Mama Teta. Yiriwe. Yiriwe. Se ko numva utujera hano wenyine? Hano njyenyine. Nicara aho ngaho. Maze kuhamenyera rega. Reka. Maze kuhamenyera aho intebe iri ndahazi. Gushyira agakona aha ngaha. Mvuye gutembera hirya y'inkingo ndeba ukuntu hameze. Reka. Usanze hameze gute? Ntabona se. Kugenda numva abantu bavuga gusa. Sawa nkeka mbe nigereye mu cyumba. Umva muhagarara niko. Ubwo rero mwari muzi ko ntabareba. Papa Teta, Mama Teta, urareba. Ubwo rero wari uzi ko mva ndabona ndagufashe. Igihe cyose gishize ibintu wakoraga kugira ngo ntabwo nabibure nari ngize. Urareba. Ntareba. Byose ni ibintu narapanze. Kuko ko nari maze kumenyera uburara bwawe. Noneho ndagufasha urajya he? Niko sha. Ubundi wowe uzira mu rugo nkana. Uri uwahe? Yakuzanye uvuye. Oya tungu urata niwe waje. Ni mwicare hari. Muri nimumvire mu cyumba mwicare hari. Mwicare hariya mbabone umva. Ubu ntabwo muncika. Mwicare hariya se nyine. Ntabwo munyumva. Icara ufite ubwoba bw'iki? Kuki ujya kumuzana utagize ubwoba? Kubera iki? Icara hariya. Ujya kumuzana kuki utagize ubwoba ra? Niko. Wowe sha reka nze sha ntabwo ibi nabyihererana. Ntabwo nabyihererana kaziza n'abantu sha. Oya Papa Teta watubabariye. Oya mugume mukaziza n'abantu. Mva nawe kanze gusohoka kandebe urufunguzo rundi. Gira vuba vuba kitadusanga aha ngaha. Uno kiranyica cya gisaza. Narubonye. Iyo dusohoka.